Reka nongere mbahe ikaze mwe mukomeje kudukurikirana umunsi ku wundi kuri iyi TV ya Rumaziminsi TV. Mu by'ukuri ni ibyiciro gikomeye cyane kuba mugeze kuri iyi video, kandi ni n'amahirwe kuri mwebwe kuko ni byinshi mugiye kumenya kuri aba bantu ba sinema nyarwanda. Mu by'ukuri Alice muramuzi neza cyane, kandi na Cedric muramuzi neza cyane. Abenshi muhora mumbaza ati: "Ese mu by'ukuri Alice ni chéri wa Cedric nk'uko tubibona?" Abenshi bakundaga kubimbaza tukirebera filime bita Umukire Umumiliyoneri, abenshi murayizi neza. Noneho bakajya bambaza buri kanya bati: "Ese abo bantu koko ni abachéri nk'uko natwe tubyibonera?" Mu by'ukuri icyo nicyo ngiye kubasesengurira kugira ngo mumenye neza ukuri kose kw'ibintu. Mu by'ukuri Alice, reka mbanze navuga imyirondoro ye. Mu by'ukuri Alice afite imyaka 25, Cedric akagira imyaka 27. Kumva ko bari mu rungano rumwe. Uri kumva ko rero Alice yari uwo mu cyaro, Cedric aratuye hano i Kigali, ariko nyuma byaje, sinzi ukuntu byaje kwihuza, baramenyana, bakorana filime. Nibyo ngiye kubasobanurira ukuntu bahuye, byose muraza kuba mwamenyera muri iyi video. Mbo Alice mbere bundi yari umukozi wo mu rugo, nk'uko musanzwe mubizi. Abakunze kumureba kuri TikTok, akunze kwerekana ari mu buzima bwa kera, ari guhinga ibiki n'ibiki. Mwabonye ko iwabo ari mu cyaro, ariko saa iyi ngiyi ari hano i Kanombe aho bita mu Itunda, niho ari. Ushaka kugira ngo umurebe wanyandikira kuri iyo nimero nashize muri screen, hanyuma ushaka no gukina filime, ushaka no gukorana filime, wahamagara iyo nimero mukadealinga ukuntu uburyo biragenda, hanyuma mukaba mwakinana, ariko niba mukunda. Rero Alice nje kubabwira ko we na Cedric urukundo rwabo rugeze kure. Mu by'ukuri icyo ngiye kubasobanurira ni iki ngiki. Alice, ese ubundi wari uzi ko uyu mwana wa Alice, ibyo nabyo mwabimajijeho cyane, uyu mwana wa Alice amufatanyije na Cedric? Ibyo ngibyo, ese ibyo ngibyo byo wari ubizi? Cedric yabyaranye na Alice. Mu by'ukuri ibyo ngibyo nabyo nizere ko mubimenye. Guys rero, reka mbanze nagusaba akantu kamwe: kora subscribe, ufungure inzogera kugira ngo ujye ubona amakuru yose kuri aba bantu b'inshuti zanyu. Mbo Alice ukuntu yahuye na Cedric, Alice yakoraga hano mu Itunda, noneho muri kwa kugenda asanga ahantu Cedric akina filime, noneho Alice arahagarara, barangije gushootinga asaba Cedric ko yamushyira muri filime nawe agakina filime. Mu by'ukuri Alice bitewe n'ukuntu yivugiraga, bitewe n'ukuntu yari afite uruhu rwiza, hanyuma baza kuba bahuza, ubu ngubu bari kumwe. Noneho Cedric yabonye ukuntu Alice yitonda, hanyuma akajya apanga role bari kumwe bakinana ibiki n'ibiki, abenshi bakagira ngo ni abachéri, kuko icyo gihe bagitangira ntabwo bari bagakundanye, ariko bitewe n'ukuntu bakundaga gukinana amafilime cyane, hanyuma ari Cedric aza gukunda Alice. Alice noneho ubu ngubu aho bigeze benda no kuduha ibirayi muri ino minsi, nimwitegure, bavuze ko mwese mutumiwe, ubu ni ubutumwa bwose mba mbaha. Mu by'ukuri rero ni iby'igiciro kugeza kuri video, nizere ko usobanukiwe, ariko abenshi mujya muvuga ngo twabonye filime, nizere ko witeguye ku itariki 15 z'uku nguku, icyunamo kivuyemo, kuko kizavamo kuri 14, kikivamo muzahita mubona filime ya The Homeless mwakunze, kuko natwe ntabwo twabicisha inyota kandi tuzi neza ko mwayikunze. Erega buriya filime ahantu hose muba muyireba, ibyo byonyine muba muduteza n'imbere, namwe mwiteza imbere, kuko ni iby'igiciro cyane. Buriya bajya bavuga ngo ibyishimo birahenda, ibyishimo buriya biruta amafaranga. Buriya kuba utureba ukumva neza neza urasubijwe, nabyo byo byonyine bituma nawe ugarura ubuyanja, ukibagirwa ibibi ahubwo ukibuka ibyiza. Icyo ngicyo nizere ko turi kukijyanamo neza. Rero guys, rero reka mbashimire, mbabwira ngo filime yanyu mwakunze ya The Homeless igiye gusohoka kuri 15. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe, ugakanda like, ukanasharinga bagenzi bawe nabo bayikunda, kugira ngo kuri 15 babe biteguye. Mu by'ukuri rero guys, reka nsoze mbabwira ngo Alice urukundo rwe, nk'uko mwabonaga muri filime, abenshi cyane mwabitekerezagaho cyane, kandi koko niko biri. Ubu ngubu Alice ari kumwe na Cedric. N'ikindi mutari muzi, ubu ngubu bari kubana mu nzu, ariko ntabwo baragaragaza ko ntabwo barabana nyine bimwe bya nyabyo nk'umugore n'umugabo. Mu by'ukuri icyo nshaka kuvuga, ntabwo bajya imbere y'Imana ngo babashe kuba basezerana, hanyuma ibintu bijye ku murongo noneho neza cyane. Rero reka mbasezere mbabwira ngo mwitegure filime yanyu, mugiye kuyibona, aho noneho mu gice cya muri saison ya kabiri na Cedric noneho agiye kwigarukiramo, nawe muzabasha kumubona, kuko ndabizi nawe mwaramukunze cyane. Ndabakunda cyane rero, mbahoza ku mutima. Bye bye, Imana ikomeze ibarinde. Ciao ciao.